ndagusuje kwifuriza ibihe byiza ndetse mboneho akanya ko kwifuriza ikaze wowe wahisemo kubana natwe nkwibutse ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira akaba ari ryo shakiro ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda niba utarakora subscribe waracikanwe cyane wareba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kazu kagakandaho kugira ngo ushimangire ko iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro tudahwema kugutegwa no kugezaho umunsi ku munsi. Mu karere ka Musanze nihatana no kumvikana inkuru zibabaza benshi izi ncamugongo yemwe abagiye bapfa mu buryo butandukanye ndetse n'uburyo bunyuranye hakibazwa uko iki kibazo kizakemuka ariko ugasanga ari ibintu biyoberanye. Kuri ubu abasore bagera kuri bane bamaze gutabwa muri yombi bakekwaho kwica umuntu urw'agashinyaguro. Wakwibaza ngo aba basore ni bande, mbese batawe muri yombi gute, mbese habaye iki kugira ngo bakekweho kuba bakwivugana uyu muntu? Ninde bivuganye? Ibi byose nibyiri busange muri iyi nkuru twaguteguriye. Ntuje kure, reka tugaruke nyuma y'akaruko gatoya tuze tukuramburira iby'aya makuru ndetse uze kugenda usobanukirwa na byinshi cyane wamenya kuri ibi byose bikomeje kubera i Musanze n'icyo ubuyobozi bubitangazaho. Reka tugaruke nyuma y'akaruko gatoya. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe hano mu Rwanda. Niba utarakora subscribe ndahamya ko wacikanwe cyane, gusa igihe cyo kuyikora ni uyu munsi, ariko kuyikora nta nubwo binagoye ni ukureba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ugakandaho n'akazogera kaza ugahita ugakandaho. Icyo gihe uba wemeje ko iteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kubona ibiganiro byiza tuzahwema gutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Mu karere ka Musanze abagabo bane batawe muri yombi bakekwaho kwica umuntu. Polisi y'u Rwanda ikorera mu karere ka Musanze iratangaza ko yataye muri yombi abantu bane bakekwaho uruhare rukomeye cyane mu rupfu rw'umusore witwa Habimana, barangiza kumwica bakamuta mu buvumo ubundi bakigendera. Umurambo w'uyu musore w'imyaka 25 witwa Habimana alias Yapani wabonetse mu gitondo cyo kuri uyu wa gatandatu itariki ya 8 Nyakanga 2023 ukaba warasanzwe mu buvumo buherereye mu mudugudu wa Bubandu, akagari ka Bukinanyana ni mu murenge wa Cyuve, aha hakaba ari mu karere ka Musanze. Umugabo witwa Ntuye nabo Fideli wari hafi y'ubwo buvumo arimo atashya inkwi zo gucana ubwo yashaka kwica isari maze akiyemeza kujya gushaka izi nkwi ubwo yabunyuragaho, no kuvuga ngo ubwo yacaga mukuru ubu buvumo mu masambiri z'igitondo yatunguwe no kubona umurambo w'umuntu atahise amenya uwo ari we uriho ibikomere byinshi cyane uri muri ubwo buvumo, yihutira gutabaza ubuyobozi kose bumwekereye nabwo bgahise bwihuta maze buza bwihuta nabwo bwiyambaza inzego zishinzwe umutekano burimo urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibu aba bose bahita bahagera. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru CIP Jean Bosco Mwiseneza aragira ati polisi hamwe n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibu bahageze koko ako kanya bakimara kubatabaza bahasanga uwo murambo wariho ibikomere mu mutwe, mu mugongo ndetse no mu biganza, bigaragara yuko ari abantu bamukubise barangije bajya kumujugunya muri ubwo buvumo ariko bakaba bari bamujanjaguye bikomeye cyane. Mu iperereza ry'ibanze izi nzego zahise zikora zatahuye abantu bagera kuri bane mu bakekwaho uruhare muri urwo rupfu rw'uyu nyakwigendera biturutse ku kuba uyu Habimana umunsi ubanziriza urupfu rwe ni ukuvuga ngo kuwa gatanu ku itariki ya 7 z'ukwa 7 2023 mu masaha 8 z'amanywa ngo bamufatiye mu murima w'uwitwa Iradukunda Emmanuel arimo yiba ibigori bihinze muri uwo murima. Muri uko kubimufatana ngo bamuhuriraho ari abantu benshi cyane baramukubita bamugira intere. Mu kubona ko ubuzima bwe buri mu marembera
ngo bigiriye inama yo kumujyana kumujugunya muri ubwo buvumo ari naho bikekwa ko yaje gushiriramo umwuka. Hakibazwa ukuntu abantu nk'aba bakoze ibi bintu byo kujugunya umuntu nyamara bari bumufate bakamutwara kwa muganga nibura akitabwaho n'abaganga maze yamara gukira akaba yakurikiranwa n'inzego zibifitiye ububasha akaryozwa ibyo yari yangije aho kugira ngo umuntu yishore mu gufata mugenzi we akamukonyagura mpaka amumazemo umwuka. Abo bantu bakekwaho uruhare mu rupfu rwa Habimana bahise batabwa muri yombi ndetse bajyanwa kuri polisi station ya Muhoza kugira ngo bakorerwe dosiye izashyikirizwe ubugenzacyaha. Umurambo wa nyakwigendera nawo wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Ruhengeri. Nyiri uwo murima hamwe n'umugore we bivugwa yuko aribo bahururije nyakwigendera ngo barangije kumuhururiza ngo bahise bacika ngo ubu bakaba barimo gushakishwa n'inzego z'umutekano. Gusa ngo aba babahururije bakaba ari bamwe mu bakekwa kuba bagize uruhare mu rupfu rw'uyu musore ngo kuko bo baje nta mbabazi barakonyagura batitaye kucyo uyu mugabo ari bube ariko ngo bameze kumukubita ngo ntibigira n'inama yo kumutwara kwa muganga ahubwo bigira inama yo kujya kumujugunya ahantu kugira ngo aze gupfa batamureba. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru aributsa abaturage ko kwihanira ari icyaha gikomeye cyane ndetse ari icyaha gihanwa n'amategeko ndetse ubihamijwe n'urukiko akaba ahanwa n'itegeko rihana abakoze ibi byaha mu Rwanda. Mu magambo yagize ati mu gihe umuntu agiranye ikibazo na mugenzi we ntago byemewe kwihanira. Ni nayo mpamvu abo bantu bakekwaho uruhare mu gukubita uyu muntu bikamuviramo urupfu bahise batabwa muri yombi by'ako kanya. Inzego zishinzwe gukiranura abantu mu gihe bagiranye ikibazo ziba zihari kandi mu buryo bwegereye abaturage zihora ziteguye gufasha buri wese mu gihe azigannye afite ikibazo cyangwa se mu gihe zigize uwo zimenya ko afitanye ibibazo na mugenzi we. Abihanira rero n'ababitekereza bose turabibutsa yuko amategeko abihanira ndetse bakwiriye kubyirinda nibabicikeho rwose babireke burundu kuko uzabikomeza wese azahura n'ibibazo bikomeye cyane. Ni kenshi cyane ubuyobozi bw'inzego z'ibanze zidahwema gukangurira abaturage kwirinda cyane ibi bintu byo kwihanira cyane yuko gake byagiye bigeragezwa n'abaturage abagiye bahura n'urupfu gusenya rwo guhanwa bagiye basiga ubuzima. Akaba ari nabyo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyaruguru akomeza yibutsa abaturage ko ikintu cyiza gikwiriye ari ugufata iya mbere mu kuyoboka inzira y'ibiganiro cyangwa se ukaba watabaza ubuyobozi bukwegereye aho guhitamo inzira yo gufata umuntu w'abandi maze ukajya kumukonyagura no kumuhindura intere nyamara ibintu yakoze ari ibintu waregera maze ubuyobozi bukabikurikirana ukaba wahabwa ubutabera mu gihe urengana. Mwibutse ko itegeko rihana ibyaha mu Rwanda riteganya ko mu gihe umuntu ahamijwe n'urukiko icyaha cyo kwica undi ku bushake ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Ibi akaba ari byo bihano bizahabwa aba bantu nibaramuka babihamijwe n'urukiko ko bishe uyu nyakwigendera ku bushake. Aya makuru yakomeje kubabaza benshi yateye benshi kwibaza ikintu cyabaye mu karere ka Musanze cyane yuko hadahwema kumvikana impfu za hato na hato ndetse hakumvikana abaturage bakunda kwishora mu buryo bwo kwihanira cyane ko mu minsi ishize ariko twabagejejeho inkuru y'umugabo wafashwe ari kwibintoryi agakubitwa kugeza ashizemo umwuka. Ibi bintu bikaba byari byababaje abatari bakeya ndetse bakanasaba yuko leta ikwiriye kubigarukaho ikabyitaho ndetse aba baturage bagakorerwa ubukangurambaga kugira ngo bamenyeshwe ko umuntu adakwiriye kuyoboka inzira yo kwihanira. Ndakwibutsa ko iyi ari Kigali News ukomeje gukurikira. Iri ni ryo shakiro ryonyine ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Niba utarakora subscribe uri mu bacika ngo cyane. Reba munsi iki kiganiro ahanditse ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho n'akazogera kaza ugakandeho kugira ngo uze gushimangira ko iteka ryose uzaba nimero ya mbere mu kubana natwe no kubona ibiganiro byiza tudakwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire umugoroba mwiza kandi turabakunda cyane.